soka narabikubwiye rebe ukuntu wangiriye umwana ibintu bibaho bibaho uyu ntagara uruhinja ni wowe imbasa ni wowe imbasa wowe imbasa ariko wakubise ubundi ari mu bice nta soni kubita ari kubundi we reka mbabaze mwe muretse umwana wanjye nta soni ninde waziritse umwana zuzi turese wacyohe muziture nta mukubwiye se ko ari bete cyakuno urashaka kumwica wagukubise ninde ninde wakuziritse basa kubera iki fofo nge mbabarira ndakwinginze ndakwinginze uze impamvu ngewe wenda mba nkubaza cyane no kuvuga uri amugwe n'iki ntabwo ari ko ndamba mufuye cyangwa se iki kindi ngewe no kuba undi nge nkikuvugisha no kubera umwana nge nawe dufitanye urumva mba ngira menye ndi muntu ki ese wenda mu nabanye si umwana byagenda utese yamurira neza ibintu nk'ibyo ntabwo urumva ngo ngiye ngufuhiye nta kindi kintu rwose pe utaza nibeshe ukagira ngo ngiye ngo ngumba nagufuhiye sinakubwiye iki rwose pe umva nimushake muzana abana ariko nyine umenye ko ari umuntu muzima ku buryo byibuze nimuri abana niba n'umwana wanjye nta kibazo nyine yahaye ni ka kagozi kiziritse ku muhoro gasiga kawuciye byuvuga byo nibyo mwebwe nicare we na Toni buranwe bireba cyane kurenza ko gye najya na nke imbere y'umukecuru ngo amubwira ABCD eh bura Toni ufite urufunguzo ako si pasite nyirurugo yaba tavuze nge ngira ngo ngiye kubwira kare agakecuru kagatangira kakavuga ati na nyirurugo nta kintu avuga naswe w'umukozi se kibi se kibi we ako si pasite nyirurugo yaba tavuze nge ngira ngo ngiye kubwira kare agakecuru kagatangira kakavuga ati na nyirurugo nta kintu avuga naswe w'umukozi nkose nyina nka buvuga iki nimba nyirurugo nta cyo yavuze wowe uvuga amagambo atafite kintu nase nyine ko ngira ngo wenda kubera yuko nzi ko Toni bamuruze ngimba ndimo ndagira ngo byibuze ntabwo bizu rabikira kuri ya mukicu akahita zamuka hejuru nk'ati ntabwo uzi ko bamuruze bakeka ko bamuruze mbaga se waruhare ibyo bintu wabisobanura oya wowe wimbaza impamvu nge ndi gukora ibi sibyo ariko ngomba gukubaza guko gusa nyuma umukino urangiye uri buze nawe kubibona uvuze ubwenge oya nge mbagomba gukubaza uko mba mbifitiye impungenge urapanga gakino n'umuntu nsanzwe nzi kandi tuziranye none byaba ari ibintu murekwasiyo oya nta kibazo ariko ntacyo reka mbira umva rero agakino nshaka ko eh kandi ndakwizeye ko uri buze kubikora neza piratero France ejo yageze hano ababaza umutima wanjye arambabaza pe arambabaza amera nk'uri gufata icyuma kajomba mu nda agakaraga mu buhe buryo Florence ejo yageze aha atangira kumbaza ibyo wa mugore w'umuturanyi yo ndona yego ariko Florence uburyo yari kubimbazamo nkumva arasa nk'aho arimo arafuha arangije arambye ati dewo ntabwo ngukunda ntuzabone ngewe nzano ati dujwe n'umwana ati kandi kindi ntabwo ngewe ngufuhira ndamubaza France subiramo ayo magambo ati ntabwo nge ngufuhira nta nubwo nzigira ngukunda wari umubwiye se ku wowe wari umubwiye kubijyanye n'urukundo of course urano umugore twabyaranye kandi France nanakubeshye pe ndamukunda pe amaze kumbwira ayo magambo narababaye byatari ndavuga nise kuko birashoboka ko France yaba atakinkunda pe kaba ari ukuvuga gutyo ndavuga nti ndatekereza ndavuga nti reka nge nawe tumukora gakino turebe France koko amarangamutima ye kuri nge nayashye agakino rero tugiye gukora nakahe wowe uge none ubu duhagararanye mugiye kumuhamagara mubyo ati umva rero France ibintu hano byacitse dewo aryamanye na wa mugore w'umuturanyi bahararanye bari mu buriri umva bari no kubikora ndi kumva urumva umva turatumubeshye France turebe ni tubona France ataje ndamenya ko koko atagufuhira atanamfuhira ni tubonaje turamenya ko karimo
Kuko nubundi amakuru ndayafite kuba William ntaga mukunda reka. Ah uyu ako kantu ko karashoboka. Ako kantu ko karashoboka. Aho simfite ama unity sha. Reba kufite ama unity. Reba kufite ama unity ehano muhamagare. Muhamagare tu. Kamuhamagare. Muhamagare. Muhamagare rwose. Ndebe icyakora nangeje. Ahanga hani ngofero rwose nahita nyikura. Aje nahita mvuga ko ari kwa kwijijisha kwa Florence. Florence rega nta gica herereyemo. Reka turebe. Shiraho parirere nanye nanye. Ndahishiraho parirere. Hello? Yes, hello? Oui. Fofo, wiriwe neza? Wiriwe. Sha, ntabwo nyine njyewe aho ndi. Sharaba nabo bashaka kwica imitima y'abantu ariko de burya ni umuhemu mubi. Usi bintu de warimo aragiye gira gutya yihina hano hirya mu baturanye. Abagize gutya abasanye wa mugore ngo ujyuvoma. Mhm. Aho ndi wahasanze ubushize. Yego. Sinari mvuye hirya ku muhanda simpageze nizi n'ibintu kubwira n'ukuri. Sante yakaci umurishyo kugihumurizo arimo arakwakwanya nimba ari urugomo uyu mugore nawe ni nk'umunyarugomo ubwo yamantuza abiye munsi y'urugi yasohotse no mugenzi wavugisha kuri ibyo nkubwira amavangi ngo munsi y'urugi ibyo uvuga nibyo ubu ngubu bari kumwe mu buriri ibyo nkubwira ni ukuri nijijishije ndatuza njya ku ruhande ndavuga ati ibyo byose reka no kubikira umuti ngwino nawe uribagire urebe simbuka guruka Gaturi kwaza ndakugura kandi twinjire wambaye na isimi nibiki do uvuye gukora ibiki uri kumwe nande ase urambaza iki uri kumwe nande do uri kumwe nande soka ndavuze ngo soka niyo ndaya wasaze cyangwa soka niyo ndaya kare ndo kongye niko yunisha sibyo ndi wungu na minono wa mutwe akose akose urambaza iki wowe inde bamwe kugihe eh inde bamwe kumwe iri hehe akose wowe urambaza iki wowe umugore wanje wowe wowe umugore reka nkubwire rero uri umugore wanjye uri mubi n'uwo mutwe noneho iyo ndaya kagiye kukuvuza urumva neza nta ninzira kwanza nyine buretse ariko cyane byose byose bikuru buretse ariko akose uyu mugore ni yasase akose wagiye uvurira William ugende umugabo wawe kora hano rata kandi tewe ni sina kara umva dewe yambwiye kuruta mufuhira kara gakino ambwiye kuruta ajye umufuhira turavuga tereka tugukina gakino nukuri ko imana fora ukunda dewe ku rwego rwo hejuru ndanagiye nukuri uramukunda mu rwego wino urebe nta uhari nukuri nta muntu wino urebe nukuri kara gakino oya mune zabyo abiyumvora kasenge dore tuganira numva umutima ugiye guturika nanubuse ari aso mugore ni nyamanzwa betinzise uwo muzi ari umuntu mwiza sinakubwiye ibyabaye mu minsi ishize ataha yasinze ataha serera ataha agira ati hari ibirenze byose ehe
Yewe usinzi niba ari kimanuka mana nanjye yampaye umugore. Atinyuke azirikira umwana wanjye ku cyuma. Ntujye ubeshyira umuntu ntacyo uvuga ibintu bishoboka. Ye ntekereza ko azamuzirika akamuta muziko. Ibyo byarabaye se? Yego? Byabaye ryari ibyo bintu? Ese umwana wanjye ntafite ubwenge. Naramubajije na Beti ahagaze. Ninde wakuzira icyanga? Ni Beti base. Ibyo byabaye ryari? Musibe ejo ryari se wagize ni kera? Maze iminsi ibiri ndasinzira kubera ibyo bintu. Kandi ugumita nibaza n'ibirengaho. Bya bindi nagize umujinya mbura uko nkukontorora mbamuteye urushyi. Byahindi bavuga ngo barahukana ngo uramukubita arahukana. Numvaga nana mwica ariko nanone. Ahukana yarabirenze. Wariteguye guhangana nanjye. Yamwe ngo agiye gushika amaduhangane. None se Tony. Kandi ndamukunda. Reka tuganire. Reka tuganire niwe wantumye. Sibyo. Reka tuganire. Ubu ntaro hari ubifitemo. Suru hari rwa bari uruhe koko ni njyewe natuma bazire ku mwana wanjye koko. Hari umukecuru, hari umwana, hari Beti, abantu bakumvikana gute. Nawe ujye ushyira logique. Abantu bakumvikana gute. Ese mabukwe wawe wa mugira ute? None se umva amariza azaba yahubwo. Wakamwirukana. Yo wakamufara mu rugo rwawe. Ntabwo ushobora kubona amahoro wa mukecuru hari. Ubwiza ukuri ntabwo nimo gukanga ariko ntabwo byakunda nanone birashoboka nta kintu kidashoboka abantu bajya bavuga ngo guteka ibuye ibuye bese ntibariteka rigashya none se watekesheje cyane cyo bwesha uri cyane none se nawe shyira mu gaciro ndagashyiramo ndamutse mwirukanye wenda twemeye ko nabishobora uriya mwana wanjye none ntabwo yazicwa n'imihini ntihajya muzirikira Kamunyarwanda avuze ngo ukuracira abagabanye. Niba ufite ibibazo bitatu, ufite ikibazo cya Beti, ufite ikibazo cy'umwana, ufite ikibazo cy'umukecuru. Ariko umwana arakomeye. Yego. Umukecuru niba avuyeho, abantu nyumve neza. Umukecuru niba avuyeho, asigaye ibibazo bibiri. Icy'umwana ni cya Beti. Urasigaye wiga ku kibazo cy'umwana. Naba ariko usigaye ku gikomeye. None se ubwo amwishe, amutwitse nk'intoki yanze kumva. Ko abana bakubagana. Natangiye kuzirika ku mwana, niba koko ari byo, kumva asigaye iki? Ukuzo gusa umwana yapfuye. Yego. Gogo. Ubu ndi gukora umuti rwose. Ije na prince. Umva ibintu turi kubikora neza. Humura ntugire ikibazo aho hantu uri. Yego. Noneho zibeto urwego agezemo. Umva ubu yabaye umusazi. Asigaye anywa inzoga. Ahubwo wagira ngo ari kuziyahuza uzi ibintu asigaye akora nagahoma munwa umva mbikubwiye nawe ubwawe ushobora kutabyemera bitewe n'uko ari umuzi oya niko bimeze noneho prince we rero umva prince ari gukora umuti icyo bita umuti ariko umva prince ndamwizeye humura humura nubwo uri aho ngaho aho turi hano twagusigariye ni nk'urugamba turiho umva nkubwire gogo ikintu cyamagurukije mu rugo nkaza kwicara hano kwa Toni ntugire ngo ni ibintu by'imikino njye mbirimo neza umva tugomba kumutesha umutwe mpaka yego hoya humura zaruvamo Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse aka kanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese ni iyihe mpamvu amujugunye umwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwicana twembi wihangane umwana wanjye nta kundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari butabyara ko ari we ngumba Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta mutabyara umuryango wacu twese tubibaze ima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite eh yirumba ati ndi muzima
nubwo yenda narabona umwanya w'ugumera kuryo ariko icyo nkora cyambere nuko iseza dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turebe icyo gukora Tresinarno ubukwe bwa rugiye kuba none umwana abyivanzemo deka kunyini fariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tresinatura ku umwana nikizo komedi zawe nagwanye sera niba usubwenge tangira uvugishukuri vugishukuri cyo cyane kuko nimara kuzana umujinya nta kintu ubusobanura ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu uyu mwana biraza kugenda gute ese korobata ashaka umwana byo biragenda bite Tresinarno ese ukwe burakorwa byo nabyo se biragenda gute kurikirana filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere mu kuyireba Jinyawiki. Siko mbone kwambi ku mwana pampu y'ikufuritse noneho. Iyo byara witeguye. Iyo menya series.